JNTV Show. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa se ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo kugezaho ubusobanuro bw'amazina, tugeze ku izina Oruga. Oruga ni izina ryitwa abana b'abakobwa rifite inkomoko mu Burusiya, aho umwamikazi witwa Oruga yapfushije umugabo we nta mwana mukuru asize. Uwo mwamikazi Oruga akayobora igihugu imyaka 18 arindiriye ko umwana we akura agasimbura se. Iri zina risobanura umutagatifu. Rero kano kanya tukaba tugiye kurebera hamwe mu biranga abantu bitwa ba Oruga ndetse n'imiterere yabo. Ni nyuma yo kubibazwa n'umwe mu bakunzi bacu. Iyi ni GNTV Show. Oruga ngo ni umukobwa ukorana imbaraga, ahora abyaza umusaruro buri mwanya na buri buryo abonye. Ni umunyamurava kandi akomeza umutima. Ashobora cyane ibijyanye no kuyobora cyangwa se gucunga abantu cyangwa se ibintu. Akunda kwiyitaho ndetse no kwireba atagamije gushimisha abandi, ahubwo we iyo yirebye akabona arasa neza aba yumva bimushimishije. Ntakunda guhindana n'ibibonetse byose, acisha make gusa asuzugura ikintu cyangwa se umuntu batari ku rwego rumwe. Yanga gutsindwa cyangwa se guhomba ndetse akunda gufata imyanzuro kandi akayubahiriza. Nta mpuhwe agira iyo hari umukoshereje ndetse gutanga imbabazi bimuba kure. Iyo akiri umwana wa Oruga kumucunga biragora, arakazwa n'ubusa kandi iyo ibyo ashatse bidashobotse arivumbura. Dore noneho ibyo ba Oruga bakunda. Oruga akunda imirimbo n'ibindi bintu bihenze byo kwambara. Muri rusange kandi ngo Oruga akunda ibintu. Akunda kuba wenyine mu mahoro nta rusaku, kandi akunda gutembera ahantu hadahurirwa n'abantu benshi. Mu rukundo ntakunda kugaragaza amarangamutima ye ndetse gupfa kumugeraho ngo ntabwo ari ibintu byoroshye. Aba ashaka guhitamo umuntu bahuje imyumvire kandi ntapfa kunyurwa. Oruga aba afite utuntu twinshi agenderaho. Imirimo Oruga yifuza gukora ni ijyanye no gucunga umutungo, ubuyobozi, ibijyanye n'amabuye by'agaciro ndetse n'imirimbo. Tugushimira we dukomeje kubana kuri GNTV Show. Twari turi kukugezaho ubusobanuro ndetse n'imiterere y'abantu bitwa ba Oruga. Nawe niba hari izina yifuza ko twazagusobanurira, wabinyuza hasi ahagenewe kwandika ibitekerezo maze tukazagusubiza twifashishije ubushakashatsi. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzajya dukora izajya ikugeraho ku gihe. Iyi ni GNTV Show. Turabashimiye.